Yarababajwe kubera ububi bwacu, yashenguwe n'imibabaro yari tugenewe. Nyamara twamubonaga nk'uwahanwe n'Imana, twamubonaga nk'uwibasiwe nayo agacishwa bugufi. Yarakomerekejwe kubera ubwigomeke bwacu, yarababajwe kubera ibicumuro byacu. Igihano twari tugenewe nicyo yahanwe. Ibikomere bye nibyo dukesha agakiza. Twese twawiyeraga nk'intama zazimiye, buri wese yanyuraga mu nzira yishakiye, Uhoraho yamugeretseho ibicumuro byacu twese. Yagiriwe nabi, yicisha bugufi, ntiyigeze abumbura umunwa. Yabaye nk'umwana w'intama bajyanye mu ibagiro. Yabaye nk'intama iceceka bayikemura ubwoya, kuko ntiyigeze abumbura umunwa. Yafashwe ku gahato acirwa urubanza. Ninde uzamenyekanisha urubyaro rwe? Koko yakuwe mu isi, yishwe ahora ibicumuro by'abantu banjye. Yashyinguwe hamwe n'abagizi ba nabi, yashyinguwe hamwe n'abakungu, nyamara we nta cyaha yigeze akora, nta n'iby'uburiganya yigeze avuga.